ibyakera n'ibyubu ngo uvuge ngo abanyagihugu inzara uko ukwinzara ibamereye bameze n'iterambere barimo ngo uko Kagame ategetse none uzamusimbura siko azotegeka ngo ngo iki none uzosimbura uzotegeka iterambere iterambere uvuga ngo niri yitwa gute ngo iterambere icyo mwita iterambere nicyo neza neza n'iryo tera nyuma bwana ruhindisha koloneli Egide ngira batware w'umunyamurenge wiyemereye ko wari umucanshuro urwanirira inkotanyi mu gufata u Rwanda ukaduka ukambuka n'imipaka mukajya gufata na Congo genero Kabarebe agahita aba umugabe mukuru w'ingabo za Congo n'iz'u Rwanda ibihugu bibiri bitandukanye n'ingabo z'ibihugu bibiri bitandukanye iryo terambere muvuga mu Rwanda diri hehe aha abaturage biswe n'inzara n'ubukene n'ubushomeri babura icyo kurya babura icyo kunywa babura icyo kwambara ntibivuza bitwa n'indwara babatumye ubwoko bw'imisoro itandukanye badakora y'ibishingwa y'umutekano ya mituweli biki kandi wajya kwivuza bakakubwira ngo jya kwigurira imiti muri farumasi ngo muri mituweli ntibaho ngo barakwandikira gusa ibyo nibyo baganga bo muri mituweli bize kwandikira umuntu aka papuro ngo ajye kwigurira imiti muri farumasi ntibamuhe n'amafaranga yo kugura iyo miti kandi yaratanze aye mu bwisungane ibyo byose nitera nyuma n'abana ntibiga abana b'abakene bavamo bose ntibiga iryo nitera nyuma ntabwo ari iterambere abamotari baragowe nitera nyuma noneho abakomvayeri barabakomvayeri mu Rwanda n'abashoferi b'ibinyabiziga amatagisi yose yatwaraga abantu n'ibyabo abo bose barabahombeje ntibigeze babaha n'imperekeza ntibigeze babaha na asiransi ayo bateganyaga bateganyirizaga zabukuru zabo babateganyirizaga bababwiraga nayo ntibayabahaye abamotari kugeza ubu baragowe imodoka zose barazikabiye bashinze amakampani abategetsi ba FPR inkotanyi ibintu byose babishyira muri Kristo Venture imishinga ibi yaba bayaka abaturage barahamara amasa nta kintu bafite barabasenyera amazu babatwarira imirima barabimura babagira impunzi imbere mu gihugu ni ukuvuga barabangaza bakabayora abasaza n'abakecuru inkumi n'amajigiza n'urubyiruko kwa Kabuga n'impinja ingimbi n'abangavu bose barabafunga kwa Kabuga iwawa no magereza atandukanye hose baruzuye iryo ni ryo terambere iryo ni itera nyuma ni ukuvuga inzara iratemamara ubukene bwariyongereye aheraga bahubatse amazu ya FPR inkotanyi harwona hatera ngo bagure ifumbire iryo fumbire naryo warishiramo nabyo ntibyere bigasha bigahiramo ibyo byose nitera nyuma ibishanga abaturage bahingaga babigurishije abakire bavamadivani bo mu Buhinde bihingira ibisheke isukari ivuye mu bapakira batwara mu mahanga iryo ni ryo terambere ni ukuvuga ibintu byose ni macuri mu Rwanda urumva nta terambere riraho ngaho yego umuruda mukuru bandeke ngiye kurahira yego aho muri Amerika karere karambi inkotanyi n'amahanga yarambi inkotanyi n'abazungu barazirambi kuko bazi babarubungana uburozi n'ubusa
Yego sobanurira n'abakiri bato ikimpamvu zigiye gutuma njya kurahira uko umuco gakondo kanani y'abanyarwanda yari imeze uko abanyarwanda basangiraga kabisi n'agahiyo ubu umuco gakondo wo kugira neza wavuye barawishe ubu ni ukugira nabi gusa kukurunda magereza waba ukuze waba ukiri muto bice na byose yego basobanuriye ishusho mbonera ya bya kera umuco gakondo nyarwanda uko yari imeze yego Yego basobanu bafatanyaga buri kimu ku mashuri impamba yacyo ku ishuri ndo kana kugita impamba njyewe umwana w'inyakano ngo ntabwo yabwirwaga turi ku mashuri agarukwa agasangiraga turi ku ishuri sasita atuza ku mama tujye muri break Bacu ataragira inkotanyi tutaraterwa n'inkotanyi kwari tubanye neza karamoko yose uranyumva neza babwire twebwe n'amata ku ruhimbi basobanurire twarayasangiraga yego Bizimana uri mu Rwanda mimini bumwe yego mimini bumwe nshakubwire ko mu Rwanda iwacu ataragira inkotanyi tutaraterwa n'inkotanyi kwari tubanye neza karamoko yose uranyumva neza twebwe n'amata ku ruhimbi twarayasangiraga cyasi kimwe kufungura imwe basobanurire turi abantu bajyanaga muri weekend ndavuga ku gatatu no ku cyumweru twajyaga kubara imisambi mu kivumu cy'iwacu hariya nta muti tegera tukagenda umwe yarangiza umutemere we unata akiri kubuha akamubona kuza kubu umuri yaba umusambi umundi akaza kumufasha kubu umusambi umuri yaba iwacu ntabwo twagera icyo bita watanaga ari mu rukiga muri kiga bagenda babuha ibirago aho tubwe n'imisambi ni kuva mwicaraga yepfo nakicara nyaruguru haraguru hajya ni haraguru iburasirazuba ni imisambi abakiga mu mbabare mu majyaruguru n'ibirago n'iburengerazuba nuko byagendaga no kubyiba rimwe bwajya agiye gushira nuze uruhindu mu kibo agiye kuba ikibo undi barimo arimo kumutamurira intami undi barimo kumutamurira inyenzi nuko twafatanyaga ubumwe wigisha mu Rwanda kera ugiye ntuhuye babaze nubuhe basobanurire basobanure nabubwa ubumwe bwabo umwe nubwiyunge rwidi ni produkundo ibyo mbye yabe byakubara mu kwese ara batutsi na bahutu kwacu no babagaye mu guhinga barajyanaga ubwo nubuhe ubwo nubuhe gutumutse kimwe bakajyana kuvoma ubwo nubuhe mu kuragira inka za makera inka akaba tugeze mu mezi gusenya inka cyaka cyo tingubwo haramuri za makera hafi ya zakadeyo no gutasha abanyarwanda bafatanyaga buri kimu ubwo nibwo bumwe ishuri impamba yacyo ku ishuri nibwo bumwe ndo kana kugita impamba njyewe mugasangira umwana w'inyakano ngo ntabwo yabwirwaga turi ku mashuri no mu myubakire ubwo nibwo bumwe tujye muri break yego icyo nicyo bita ubumwe bw'abanyarwanda amari tukayasangira nyine nawe yapfunyika nawe hajya hasangira nawe n'ubwabwabwakazi twaramusangiraga nyine abana ku mashuri ubwo nibwo bumwe iyo umbwira umwe n'ubwiyunge bwa Bizimana umbwira ushaka kumenyesha iki muri gihe ushaka kumbwira iki ubundi bwapfiriye hehe kuko ariko ni nkotanyi iyi saha ntabwo usangira n'undi we umuntu ni ku kirahuri cye umuntu ni ku isahani ye umuntu ni ku kiyiko kimwe umuntu ni ku muhehe we nta wuha undi umuganda cyo ni ikibazo kirimo iterambere ariko cyitse umuco yego ni uko mvuga ni ngombwa bisangiye wararangiye ntabwo gihari byarangiritse uwo muco wararangiye ntabwo dushaka gusangira ntabwo dushaka gutahana amakuru barakeka ntabwo dushaka kurana inkera agukubita ikirozi
kirazi ndabugara ku mashuri ko abana barabantu ababwiza abana banyu biga mu mashuri ahenze abantu batiga mashuri ngo yajya ni bita gutadi mu Rwanda za 9 amaboko ataresha ntaramukanya umwana yanatsinda akabura akazi akabura akazi kabamwe abandi bakakabura ubwo bumwe burihe